buzima busanzwe kuri ubu ngubu nakoraga akazi k'izamu mu ruganda rukora sima rukorera muri Free Zone I Masoro. Mu myaka ibiri n'igice tumaranye hari byinshi byagiye binshimisha ariko uyu munsi wo urarenze. Natangiye gukoresha ibikoresho bya Kiriya umwaka ushize. Gahunda yashashagirana na Kiriya inyakuyijyamo nayumvise bari kuyamamaza. Nanjye ndagenda ngura umuti w'isabune nk'uko bisanzwe ndavuga nti noneho reka ndebe yuko koko ya kode bavuga yatombora irimo. Ntangije ndawugura nyisangamo ndayohereza, nyuma ndongera ngura n'undi nawo ndayohereza, kurinda bampamagara nari maze gukoresha imiti ibiri y'isabune. Njye bakibimbwira mu by'ukuri ntabwo nabyakiriye, nabanje ndaceceka ndanavuga nti reka ntabwo ibyo bintu ari byo. Noneho arambwira ati rwose nibyo nta kibazo ntugire ikibazo, arambwira ati twe ntabwo turi abatekamitwe, ejo uzaze ku ruganda I Bugesera ufata imodoka yawe. Mu by'ukuri ako kanya sinahise mbyakira, njyewe nahamagaye umudamu wanjye kuko ntabwo yari ari hafi yanjye cyane. Ndangije ndamubwira nti rero nta makuru ngiye kuguha nti wenda uburetse kuyemera cyane kuko nanjye ntabwo ndabashuwa, ariko birashoboka ko natomboye imodoka. Nuko namubwiye akimara kumpamagara bimbwira nahise mubwira ko ari abatubuzi bari kumubeshya, nta gaciro nabihaye. Nimugoroba nibwo umumama yongeye arampamagara, noneho ndavuga nti noneho bya bintu wasanga ari byo. Arambwira ati noneho iyi nimero niyo iri bukomeze kujya iguhamagara, muraza kuvugana nawe nugira ikibazo utubwire cyangwa utubwire n'aho ugeze byose. Ngira ngo bamaze kumpamagara nko ku nshuro ya kane gutyo nibwo namubwiye nti yewe nti bya bintu nibyo rwose, ya modoka koko nayitomboye. Uko bamuhamagaraga nawe yarampamagaraga akabimbwira akagenda binyinjizamo cyane, ndamubwira ati nta kibazo turabyuka tujyeyo, nibiba n'ubusa nta kibazo tuzakata tugaruke. Inzozi zo narazigiraga zo gutunga imodoka, ariko nyine igihe cyo kuzikabya nkabona kigenda kinsiga. Mu by'ukuri ntabwo natekerezaga ko muri uyu mwaka natunga imodoka. Tukimara kugera ku ruganda nkabona imodoka nahise nishima cyane ndaseka, numva koko bya bintu ni ukuri. Ni nshyashya, nta kibazo na kimwe ifite, mbese birashimishije cyane. Byanshimishije muri make, birandenga nanjye sinzi ukuntu nabivuga. Nta muntu wo mu muryango wacu wari ufite imodoka kuri ubu ngubu? Kuba ngiye mu mubare w'abantu batunze imodoka nk'umuryango wanjye, hari imigambi myinshi ngiye gufata ku buryo byazaduteza imbere nk'abantu batunze imodoka. Ni ukuri ndishimye cyane, kandi nanashimira n'uru ruganda rwa Trust Industries. Mu by'ukuri ibikoresho byabyo ni byiza, kandi na mbere haba mbere na nyuma y'iyi tombora n'ubundi nzakomeza kubikoresha, ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange bagashishikariye gukoresha ibikoresho bya Trust. Uruganda rwaduhaye imodoka ndarushimira cyane nivuye hasi. Bibaye byiza igikorwa nk'iki ngiki cyahoraho, abaturage bakajya babasha gutombora, uw'amahirwe agwiriye nyine nawe agatombora, nawe akahura n'ibyishimo nk'ibyo twagize. Abantu benshi ntabwo bemerewe kwitumba ari ukuri. Uyu mugabo nizeye Imana ngira ngo ni ubwa mbere mubonye. Nashimishijwe n'uko yazanye n'akana ke n'umudamu we, nagira ngo mabwire ngo felicitation. Dutangira iyi campaign ngira ngo mbanze nanashime na bagenzi banjye dukorana commercial department, ubwitange mwagize kuzenguruka igihugu cyose, twatanze amamoto, twatanze amagare, ntabwo ari ukubeshya rero. Ngira ngo arabyivugiye uko yatsinze. Ni ibintu rero tuzakomeza gukora, dukangurira abanyarwanda kugura ibikorerwa iwacu mu Rwanda, isabune n'ibindi dukora hano nka Kiriya. Nizeyimana felicitation, ubaye uhamya ku bandi n'abandi batsindiye amamoto benshi mu gihugu cyose. Tuzakomeza gukangurira abanyarwanda kugura iby'iwacu, twibanda gukora karite nziza n'ibiciro byiza. Ariko najya mubwire umuvandimwe watsinze ngo felicitation n'umuryango wawe. Ndashimira Imana yagutoranyije, najya mbwira Imana uwo Imana yihaye arahari. Uyu munsi turabibonye mu by'ukuri. Twabasaba mwese gukomeza gukoresha Kiriya, nubwo iki gikorwa cy'uyu munsi gishoreje aha ngaha, tuzakomeza n'ibindi biri imbere byiza.